Amakuru yongeye kumvikana aha ngaha mu mujyi wa Kigali ateye ubwoba, umugore yamennye isombe ku mugabo we, isura ndetse n'umugongo byose birashya, nyuma y'uko ngo umugore yagiye mu kabari agasanga umugabo we ari gusangira inzoga n'undi mugore, umugore ahita amwita indaya ko umugabo we yaramuciye inyuma, ubwo umugabo yatahaga rero ngo yirambitse ku buriri, umugore ahengera umugabo asinziriye ngo isombe yabize ayikuraho ayimumena mu mugongo, umugore akimaze kubona ibyo yakoreye umugabo nawe ubwo baramwica ahitamo kwiruka arahunga, ariko akimara kwirukanka biza kurangira n'ubundi afashwe ashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB, bahita bamukora dosiye imushyikiriza ubushinjacyaha, yemera icyaha ariko avuga ko yabitewe n'umujinya kubera ko yakekaga ko umugabo we amuca inyuma. Ndwaye ikaze rero kuri Kidasamura Movie, niba ari ubwa mbere ugeze kuri uno muyoboro kandi subscribe kandi kunzogera bizajya bigufasha kubona amakuru n'ikusanyirizo ry'ibiganiro bigiye bitandukanye dukomeza kukugezaho umunsi ku wundi. Umugore ukurikiranyweho guhengera umugabo wasinziriye akamumenaho isombe ishyushye yavuze icyabimuteye. Umugore w'imyaka 38 wo mu murenge wa Kimisagara akurikiranyweho gukomeretsa umugabo we amumennyaho isombe ishyushye, yemera icyaha akavuga ko atari yabigambiriye ahubwo yabitewe n'umujinya yatewe no gusanga umugabo we asangira n'uwo yita indaya mu kabari. Amakuru dukesha ubushinjacyaha bw'u Rwanda avuga ko uyu mugore akurikiranywe n'ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Nyarugenge. Dosiye ye yamaze kuregerwa urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Ubushinjacyaha buvuga ko uyu mugore wo mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge akurikiranyweho icyaha cyo gukomeretsa umugabo we w'imyaka 40 amumennyaho isombe ishyushye. Ni icyaha cyabaye tariki 31 Werurwe 2025, aho ubushinjacyaha buvuga ko uyu mugore yatetse isombe imaze kubira ahengera umugabo we babanaga asinziriye, ayimumenaho ashya mu mugongo no mu maso, umugore ahita yiruka ariko aza gufatwa. Ubushinjacyaha bukomeza bugira buti uregwa yemera icyaha avuga ko yabitewe n'umujinya kuko yamusanze yicaye mu kabari asangira n'uwo yitaga indaya. Icyo itegeko riteganya ku bihano umuntu wakoze icyaha nk'iki ngiki. Itegeko nimero 059/2023 ryo kuwa 4 z'ukwa 12 2023 rihindura itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30/08/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ingingo ya 11 gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake. Ingingo y'121 itegeko nimero 38/2018 ryo kuwa 30/08/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ihinduwe ku buryo bukurikira: 1. Umuntu ubishaka ukomeretsa undi wamukubita cyangwa amusagarira ku buryo bwa kiboko bubabaje umubiri aba akoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarengeje umwaka umwe n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 100 ariko itarengeje n'amafaranga ibihumbi 300. 2. Icyo cyaha kivugwa muri iyo ngingo cyakorewe umwana, umubyeyi, uwo bashyingiranywe cyangwa umuntu udashoboye kwitabara kubera imiterere ye ku mubiri cyangwa mu bwenge. Uwakoze icyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitanarengeje imyaka 3 n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 300 ariko itanarengeje amafaranga ibihumbi 500. Umugore ni kimuhama ko yafashe umugabo we bashakanye akamukorera iyo ryicarubozo azahanishwa icyo gifungo navuze ruguru habanje. Amakuru rero nuko umuhanzi Bulldog afite byinshi yasabye Perezida Paul Kagame byo kumusaba kuba yamugura agatike ko kuzajya kureba match ya Arsenal. Yaragize ati sinigeze nshidikanya ku Mana kuva navuka nyuma yo kubona Arsenal na vs Real Madrid iri joro. Sinakongera gushidikanya ko Arsenal na Visit Rwanda aka kanya turagera kuri finali ya Champions League. Papa Iva ubwo I beg you buy me a ticket for Munich, my start has never failed me. Ngati Papa Iva ubwo nivuga Papa Iva muri Perezida Paul Kagame ndakwinginze ngurira agatike kandi kajya Munich ariko ndabinginze nimumbwire ngo nimumakanire. Uwo ni Bulldog. Ni hano nsubikiye amakuru, ndaje disubiye n'andi makuru akurikiyeho. Imana iguhe ibyo kurya, amafaranga ndetse n'ubuzima buzima. Ndaje disubiye n'andi makuru